Amagambo y'Ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Yohani. Muri icyo gihe Yesu agiye kuva kuri iyi si ngo asange se, yabwiye abigishwa be ati ndi umuzabibu w'ukuri naho data akaba umuhinzi. Ishami ryose ritera imbuto muri jye araritema, naho ishami ryera imbuto araryicira agira ngo rirusheho kwera imbuto. Mwe murakeye kubera ijambo nababwiye. Nimuba rero muri jyewe nanjye ndi muri mwe. Uko ishami ridashobora kwera imbuto ku bwaryo ritari ku muzabibu, namwe niko mutakwera imbuto mutandimo. Jye ndi umuzabibu nawe mukaba amashami. Uba rero muri jye nanjye nkaba muri we yera imbuto nyinshi. Kuko tutari kumwe ntacyo mwakwishobora, ntacyo mwashobora. Utaba muri jye azajugunywa nk'ishami ritera maze yumagane, kandi bene ayo mashami barayasakuma bakayajugunywa mu muriro agashya. Nimumbamo n'amagambo yanjye akababamo, muzasabe icyo muzashaka cyose muzagihabwa. Igihesha Data ikuzo ni uko mwakwera imbuto nyinshi mukaba n'abigishwa banjye. Iyo ni Ivanjiri ntagatifu. Jye ndi umuzabibu mwe mukaba amashami. Bavandimwe, mu Ivanjiri yanditswe na Yohani turi kuzirikana muri iki gihe cya Pasika, tubonamo ko Yesu yigereranya n'ibintu bitandukanye. Tubonamo ibimenyetso byinshi yigereranya na byo, ndetse akihuza na byo, akisanisha na byo. Ati ndi umugati w'ubuzima, ndi urumuri, ndi inzira, ukuri n'ubugingo, ndi umushumba mwiza. Hanyuma uyu munsi akagira ati ndi umuzabibu. Ubundi umuzabibu mu byanditswe bitagatifu uvuze iki? Usobanuye iki? Iyo umuntu agerageje kureba muri Bibiliya akabona uko umuzabibu ukoreshwa mu byanditswe bitagatifu, abona n'ibintu bitandukanye byamufasha gusobanukirwa n'icyo Yesu ashaka kutubwira uyu munsi. Mu byanditswe bitagatifu umuzabibu ni igihingwa cyera ku butaka butagatifu. Ni cyo gihingwa cyera cyane muri Palestine, akaba ari igihingwa rero umuntu yavuga cy'ubutaka bw'isezerano. Igihe Musa yohereje abatasi kugira ngo barebe icyo gihugu Imana yasezeranyije, umuzabibu wababereye ikimenyetso cy'uko bageze muri icyo gihugu. Basoromye umuzabibu baragaruka baravuga bati tuvuyeyo.
mwabona mu gitabo cy'ibarura mutwe wa 13 murongo wa 23. Na nyuma y'umwuzure mu gihe cya Nowa, umuzabibu wabaye ikimenyetso cy'ubuzima bushya. Baratubwira ngo Nowa aba umuhinzi atera imizabibu. Mwabona mu gitabo cy'Intangiriro umutwe wa 9 murongo wa 20. Iyo turebye mu gitabo cy'indirimbo ihebuje, tubona yuko noneho umuzabibu ushobora kugereranywa n'umugeni. Nabyo twabibona mu ndirimbo ihebuje umutwe wa 2 murongo wa 14. Tukabona by'umwihariko umuzabibu ugereranywa n'umuryango w'Imana. Ibyo dushobora kubona mu gitabo cy'umuhanuzi Uzziya, tukabona Uzziya umutwe wa 10, Izayi umutwe wa 5, Yeremiya umutwe wa 2, ariko cyane cyane tukabona no muri za Zaburi ko umuzabibu ugereranywa n'umuryango w'Imana. Tukabona kandi ko umuzabibu ari igiti cyangwa imbuto itanga divayi inyura umutima. Ibyo byose bikaba ari ibintu byadufasha kumva icyo Yesu ashaka kutubwira. Yavuga ati ndi umuzabibu, ariko kandi hariho ikindi tuzi kuri icyo giti cy'umuzabibu. Ntabwo ari igiti cyifitemo imbaraga nyinshi nk'amasederi, nka sipure cyangwa se nka ribuyu n'ibindi byacu tuzi bya hano nk'inturusu n'ibindi. Ni igiti cyifitemo intege nkeya, bisaba kukibagara, kukicira, bisaba kugishingirira, kukibungabunga kugira ngo kibashe kwera imbuto. Koko hari ibindi byinshi umuntu yashobora kuvuga ku giti cy'umuzabibu, ariko kuba uwabihuza na Yesu Kristo yavanamo iki, yakura iki muri iyi shusho y'umuzabibu? Nanone hari byinshi umuntu yakuramo, ariko icyo nabashije kuba nanzirikana njyewe ni uko Yesu Kristo ari ikimenyetso nyakuri cy'ubuzima bushya twaronkeye mu iyobora rya Pasika. Muri we dutangira ubuzima bushya, tutangira kubaho bushya. Iyobora rya Pasika twinjiramo binyuze muri batisimu duhabwa. Iyo batisimu iturera nk'uko bivugaga na cya gihe cy'umwuzure, ibyari bishaje bigatsiratsizwa, hanyuma tugatangira kubaho ubuzima bushya. Muri we kandi, muri Yesu Kristo, twinjira mu gihugu cy'isezerano. Igihugu cy'isezerano rishya kandi rizahoraho iteka, nk'uko tubizirikana muri buri gitambo cy'Ukarisitiya. Akaba ikimenyetso nyine cy'uko twinjiye mu gihugu cy'isezerano, aho Nyagasani asa nk'aho yaduteye kugira ngo twere imbuto. Icyo gihugu Nyagasani yaduteyemo kugira ngo twere imbuto. Icyo gihugu cy'isezerano rishya, Kiliziya, niho gitangirira kuri iyi si kuzageza mu bugingo bw'iteka. Uwo muryango w'Imana Nyagasani yaturemyemo ugereranywa nyine n'imizabibu ihinze kugira ngo yere imbuto nyinshi. Tugirwa muri Yesu Kristo umuryango w'Imana uhamagariwe kwera imbuto. Umuryango w'Imana uhamagariwe gutanga divayi inyura umutima w'Imana ikanyura n'umutima w'abantu.
muyandi magambo twahamagariwe kuba abizihiye imana n'abantu muri Yesu Kristo. Ariko nuko nabivugaga mu kanya, igiti cy'umuzabibu kifitemo intege nke, ntabwo gifite imbaraga nyinshi ku buryo cyakurwanaho nk'inturusu cyangwa se amasederi na sipure. Bisaba kukibungabunga. Natwe rero uyu muzabibu watewe n'Imana mu muryango wayo wa Kiliziya, twifitemo intege nke, dukeneye kubungabunga, dukeneye kwisindikiriza ingabire y'Imana nk'uko muzabibu bagomba kuwuha imihembezo cyangwa se kuwushingirira ibiti murandaranda kugira ngo were imbuto. Natwe dukeneye gushyigikizwa ingabire y'Imana, dukeneye kubaho twunze ubumwe n'Imana kugira ngo koko tubashe kwera imbuto, kugira ngo tubashe gutanga divayi inyuze umutima w'Imana kandi inyuze n'umutima w'abavandimwe bacu. Bavandimwe rero, Yesu Kristo atwereka ko yigereranya n'umuzabibu ufite intege nke, hanyuma agakura ugusagamba kwe kose mu mushyikirano we na Data, mu mubano we na Data. Natwe rero amashami agize uwo muzabibu ntabwo dushobora kugira ubuzima budasagambye tutunze ubumwe na Yesu Kristo. Hari ibintu byangombwa rero nazirikanye byadufasha kugira ngo koko tube amashami y'umuzabibu yizihiye Imana n'abantu. Icya mbere nyine nanabivuze ni ukunga ubumwe n'umuzabibu ndetse n'andi mashami. Amashami yose ari ku giti cy'umuzabibu atunga n'amatembabuzi amwe, amatembabuzi avuye kuri cya giti cy'umuzabibu. Uko ayo matembabuzi agenda atembera mu mashami yose agize umuzabibu, niko twese ababatijwe duhujwe n'ingabire y'Imana idutunga, tugatunga n'amasakaramentu ijambo ry'Imana, tugatunga n'isengesho. Ayo navuga ko ari amatembabuzi aturuka mu giti cy'umuzabibu hanyuma akagaburira amashami y'umuzabibu. Buri shami ryunze ubumwe n'igiti cy'umuzabibu, ariko ayo mashami nayo yunze ubumwe hagati yayo. Hanyuma rero biba uko ishami rimwe ryishyirwamo na nkunga icyo gihe riruma, icyo gihe riruma iyo ryinjiyemo na nkunga cyangwa se bikinjirwamo n'imungu. Ni ugushyigikira na rero bavandimwe kugira ngo twirinde imungu cyangwa nkunga yose yakwinjira muri twebwe ikatubuza gushyikirana n'umuzabibu, igiti cyangwa se n'andi mashami ari yo bavandimwe bacu n'abandi tubana nabo. Ubundi se ukutunga ubumwe byaturuka hehe? Biterwa n'iki ko twese dutungwa n'amatembabuzi amwe? Ikitumvikana ni ukuba tutagira ubumwe nk'abemera, naho igisanzwe ni ukuba twagira ubumwe nk'abemera
kuko tugaburirwa n'igiti kimwe tugatunga n'amatunda hose amwe. Icya kabiri ni ukwemera kwicirwa. Ishami ryose ryari imbuto Data araryicira kugira ngo rirusheho kwera imbuto nyinshi. Hano baratubwira igiti cy'umuzabibu, ngewe aho nakuriye bahinga kawa, nayo ijya kumera nk'umuzabibu. Hariho ibyo bita ibisambu. Ibyo bisambu iyo utabikuyeho birayitwikira, byamara kuyitwikira amababi yose bikanayanyunyuza, ntayigiremo ubuzima busagambye, ntaba gishobora kwera imbuto. Natwe rero bavandimwe, kugira ngo tubashe kwera imbuto ni ngombwa ko twemera kwicirwa ingabire y'Imana ikadukuraho ibisambo, bya bibabi bidafite akamaro, bidafite agaciro, bituma ishami rinyunyuzwa n'ibyo bibabi bidafite agaciro, hanyuma ntiribe rikeza imbuto. Ibyo bisambo bituma tutera imbuto byaba ari ibintu twizirikaho bidafite shinge na rugero, bitubuza koko gutunga n'ingabire y'Imana. Byaba ari ingeso mbi, byaba ari icyaha, byaba ari ubuzima bujagaraye butuma ahari koko ntabasha kunywa amatunda bose aturuka mu giti uko yakabaye. Dusabe rero abavandimwe uyu munsi kugira ngo
ukomeye muri Yesu Kristo umusore twongereye nk'amasoni twongereye twongereye kwicara kwizera kugeza twibaza bito z'urukundo n'ubushobozi butuma cyangwa se ubuhamya tugomba gutanga muri bagenzi bacu.